Pfukama hano. Nakoze iki? Gusa ngo pfukama hano, pfukama hano, pfukama. Mwese mawe, unakoze iki? Nakubwiye ngo iki zose zishoboka, nkora ijoro n'amanywa kugira ngo ngire amafaranga, ngire imbaraga nzihorere. Iminota. Umara y'amasaha angahe? Iminota- Njye mvuga uhita usubiza. Iminota. Kugira ngo nanjye nihorere, numvishe ku buribwe yanteye. Zingahe? Zingahe? Enye, enye. Ntabwo uzi kuvuga. Iyo mubwira ntabwo wumva wowe, kandi isoni. Ubu hasigaye kugira ngo noneho ibi byanyu byose gutya mbishitagure, mbishitagure. Mutera igikomere nk'icyo yanteye, ni imvi ze ebyiri, iyanjye ni iyi. Iyo mubwira ntabwo wumva mbese, gicucu. Ubuzima bwanjye yarimbuye, akangiza ubukobwa bwanjye n'ubusugi bwanjye. Wabanje gukaraba kugira.